So guys, ibihe byiza cyane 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 kuri mwe mwese mudahwema kutugaragariza ndetse no kutwereka yuko tubana bya buri munsi. Iyi nanone akaba ari Umwami w'Umwana Official. Of course njye ni umwami muto, cyangwa se unyite musaza wabo Simba. So guys, narababwiye ngo ino mihanda papa, reka twigaruke muri ino mihanda tumenye se hamaze gusohoka indirimbo zigera kuri eshatu, harimo iya Juno Kizigenza, hakazamo indirimbo ya Bruce Melody, hakazamo n'indirimbo ya Niyo Bosco, zose ziri mu njyana ya Afro Gako. So ni ukuvuga ngo rero mbere higeze gutangazwa ku Isibo TV, Element bamutumiye avuga ko ashaka kuzana injyana ya Afro Gako. So uyu munsi iyo njyana yakomeje muri Country Record. Ibi rero nibyo tugiye kugarukaho, twibaza ni ese Element iyi njyana niwe waba warayizanye? Country Record rero ye yahuguje Element cyangwa se iratora.